Nkuhaye ikaze kandi ndizera ko umeze neza, wowe udukurikira umunsi ku wundi, ndizera ko umeze neza aho waba uherereye hose. Uyu Kirabo rero, nyuma yo gusaza abagabo muri Tanzania aho yakoranye clip na Harmonize, ni n'akavideo bakoze, ni lyrics video y'indirimbo bita Side Nigga, aho yayikoze yambaye bikini, ibice bye by'umubiri kabisa bigaragara. Ibi byatumye abantu bo muri Tanzania bamwibazaho cyane, bakibaza bati uyu mukobwa ni uwa hehe? Aho byamuzamuriye n'imibare kuri Instagram, imibare y'aba followers, ndetse n'abantu bamukurikira kuri za Snapchat bagiye biyongera, kuko niho agenda ashyira ubuzima bwe bwa buri munsi, aho yapostinze nk'iyi video, ngira ngo nawe yumva uko imeze. Shyira ku kibuno cyanjye. Shyira ku kibuno cyawe. Pamba shyiraho neza nyine. Reka. Ngira ngo nawe wabyiyumviye, wabyiboneye muri iyo video, aho aba yasharinga amavideo ye y'uko yiriwe muri piscine, muri hoteli, aho aba ari mu bihe bye bigiye bitandukanye, ahamagara mugenzi we ati vayo wicare ku kibuno. Aho ngaho kabisa ni ukwerekana ko afite ikibuno gihagije ku buryo cyanasaza nabo ba Tanzania. Uyu akaba ari umwe mu banyarwandakazi rero beza baba ku mbuga nkoranyambaga, afite inkomoko mu gihugu cya Uganda, gusa ni n'umunyarwandakazi by'umwihariko. Kora subscribe rero kugira ngo ujye ukomeza ubana nanjye umunsi ku wundi.